nashatse umugabo mushaka twese dukora hamwe ububoyi noneho mu gushaka kwanjye tumanza duca mu nzira zikomeye cyane tumanza duhura n'ubuzima tujya mu nzu y'amafaranga 800 n'umugeni ibiceri 800 yari imeze kugo ngugo ni inzu bari barakoze dushe ariko tuyibamo mu kuyibamo iyo nzu mbura amafaranga yo kwishura amezi 2 yadusohoje saa 8 z'ijoro ntacyo kuryama nari mfite cyo kuryamaho nari mfite ndasohokana nagiraga ikikwembe gicitse mu kibuno nagiraga umupira usohoye amabere face ngwaye n'amavunje n'umumama ariko ngomeza kuma ndakomeza ndasenga biba ngombwa yuko ndindira Imana ahantu haka etaje ahantu hitwa kwa Ngarambe naharaye imyaka 3 ubahanze ngomeza ndasenga negera Imana ndavuga ati Imana uzangura muri iki kigeragezo cyane wenda umuntu uri kutwumva ntabwo yasobanukirwa wari ufite umwana yari umwe nari mfite abana 3 ubwo mwabanaga aho hanze iyo baraza ni kwibaraza umugabo n'umugabo muri kumwe turi kumwe muhamara imyaka 3 ariho mu Yesu abo bana banje bagiye no muri moroge bararama iminsi 3 bazi ko bapfuye narabwiye Imana yibwira abana banje bimbanga bagiye muri moroge bararama iminsi 3 bamaramo iminsi 3 bambwira ngo bose bapfiriye rimwe ndayibwira bari bafite imyaka 5 ariko bavuka bagwara ku buryo n'umwe ntago kuvuga neza bibasha hari kuwa 6 arambwira ngo ku cyumweru sinzave mu rugo ngo Imana izaza kunsura ingorere igitangaza ndamubaza pastor niwe uzaza kunsura arambwira ati hoya Imana izaza kugusura haleluya haza undi mu pastor ukuze ni mu papa w'inyangamugayo ngunda bamwitakiza Imana arambwira ati Imana irambwiye ngo urugamba urimo kugwana rurarangiye haleluya pastor yambwiye ngo ndabona inzu saa 7 zo kumanywa jewe saa 7 nibwo nabonye mbona baje kumba amagara Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje cyane mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira murabona ko muri turi kumwe n'umukozi w'Imana no umuntu Imana nyinjije mu bikomeye irangije iramukomeza kugira ngo azaze kuri kamera z'Iyobokamana TV gukomeza abandi murabona ko turi kumwe niwe tugiye kuganira kadutangire tumusuhuza mwiriwe neza kandi murakomeye amakuru imeza wabituba ikaze kwiyobokamana TV yego muratangira twibwira kugira ngo abadukurikiye bamenye ngo ninde tugiye kuganira amazina yanjye nitwa Imana Godanze abeshi banzi ku izina rya Mama Ngabire ariko imfura yanjye yitwa Uwitonze ubwo ni Mama Witonze ni byiza murakomeye se turakomeye muturutse he mubarizwa tubarizwa mu karere ka Rubavu niyo tuvuye hari ibintu Imana yadukoreye twifuza natwe kubisangiza abandi ni byiza cyane mwabyumvishe no nkuko abivuze ko icyo atuzaniye ari ubuhamya bw'iby'Imana yamukoreye no kurikira neza ikino kiganiro buze gufashwa reka dutangire namwe tubasuhuza aho muherereye hose mu ntara zitandukanye mu majyepfo n'amajyaruguru iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba muri diaspora hirya no hino dufite abakunzi benshi mu bihugu bitandukanye ku migabane itandukanye muri
Amerika ndetse n'ahandi hose abahari mwese mwumve yuko tubasuhuje cyane, ndetse ntitwibagiwe nabo mu mujyi wa Kigali aho duherereye, aho dukorera. Mwese Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, ikomeze ibahire, ihire imirimo y'amaboko yanyu, ibateze imbere kugira ngo namwe mukomeze guteza ubwami bw'Imana imbere. Reka rero uyu mukozi w'Imana amaze kutwibwira, tubwiye agace aturukamo, none hagiye kutwibwira rero cyangwa agiye gutangira duha ubuhamya, ni muntu ki, yabayeho gute, byose muri buze kubyumva muri iki kiganiro. Nabibwiye, ndashima Imana ku bintu Imana yangureye. Imana ni nziza Joel, Imana ni nziza cyane. Mbere na mbere byose reka dushire Imana imbere dusenge. Mana turagushimye kandi turaguhimbaje, tugushimiye kuko uri mwiza, kandi tugushimiye kuko uduhujije na Joel na yewe kama ni kuri. Mana tunejejwe n'izina ryawe kandi tunejejwe n'urukundo rwawe, izina ryawe nirihimbazwe Mana. Tugushimiye kuri beshi warinze, beshi ntabwo bapfuye Mana, waduhagazeho, abatambutse baratambutse, ariko twebwe uraturinda, izina ryawe nirihimbazwe Mana. Dusengeye buri wari we wese uri bwumve ubu buhamya, reka bumukomeze kandi bumwambike imbaraga. Wari ubuze kwizera umuhe kongera kwizera no kubyuka, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Nanjye narakubonye uko nakubonye n'abandi bose, reka bakubone Mwami Imana. Nukuri tukuragize ikiganiro cy'ubuhamya tugiye gutanga Mana, tugishize imbere yawe. Reka ndabaritwe wonge Imana tubere presidence, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tubisabye twizeye kuko byumvisha muri byose mu izina rya Yesu, amen. Ubuhamya bwanjye nashatse kubagezaho. Ngiye ni umuntu wakuze nsenga, natangiye gusenga mfite imyaka 10. Ngomeza gusenga, mbana n'Imana mu buzima bwo gusenga, ariko no kuvuga ngo muri ubwo buzima natangiye ngewe ngurikira abantu bajyaga gusenga mu gaturika mfite imyaka 5. Ntangira kuzajya nurira imisozi y'ahandi bita Irega, iwacu bakajya banjaka. Nagiye he ngamara iminsi 3 ndiyo ngiyo mu myaka 5 yanjye, ndinda gukura mbana n'Imana kugeza ya magengaya. Noneho numva muri njewe ibintu by'Imana ari byo bindyoheye kuruta ibindi byose. Ndashima Imana, nashatse umugabo mushaka, twese dukora hamwe ububoyi. Noneho mu gushaka kwanjye tumanza duca mu nzira zikomeye cyane. Tumanza duhura n'ubuzima, tujya mu nzira y'amafaranga 800 n'umugeni. Ibiceri 800 ni inzu, mbese ni inzu bari barakoze dushe, ariko tuyibamo. Mu kuyibamo iyo nzu mbura amafaranga yo kwishyura amezi 2. Noneho iyo nzu nyirayo araza mu gitondo arambwira ati, umva mama witonze, hagati yo kunyishyura nanga yo gusohoka uhitemo. Nagize ni braga arimo kumbwira. Nari mvuye gusenga, Imana irambwira ati, umva mwana wanjye, ati ugiye guhura n'urugamba rukomeye, ariko ni wihanganura nesha. Naragiye aramwiganiza, ndamubwira ati rero uzi uko ndiho, urabona nta buzima mfite. Icyo gihe natoraguraga ahantu hitwa Nyakabungo, ngatoragura mu isoko. Ubwo namubwira ati ngiye nta mafaranga afite, reka nsenga Imana iri buyazane. Ntabwo Imana irabura 600. Kwihangana yarananiwe, arambwira ati niba ubuze amafaranga, yadusohoye saa 8 z'ijoro. Ntacyo kuryama nari mfite, cyo kuryamaho nari mfite, ndasohokana. Nagiraga ikikwembe gicitse mu kibuno, nagiraga umupira usohoye amabere, face ngwaye n'amavunje. N'umumama. Ariko ngomeza kuma, ndakomeza ndasenga. Nagiraga musaza wanjye w'umukomvayeri. Uwo musaza wanjye Joel, Imana izamuha umugisha. Ntabwo azi gusenga, ariko burya hari abantu bazi gukorera Imana. Nukuri.
uwo musaza wanjye buri saa sita z'ijoro nabwiraga umugabo ati papa Grace ubagiye kugera mu mujyi tujye gutangura kanwa nawe. Nagiraga ikintu cyo kumutegera kuri station yitwa Marine, niho twagendaga umugabo agasigara iriya njyewe ngagenda imbere. Ndavuga ati umusaza wanjye yaba mbonye agafata ibiceri 300 akambwira ati akira jya kurya. Ngomeza kumana ndasenga iyo nzu bayinzohoramo, bayinzohoye Majoweri biba ngombwa yuko ndindira Imana ahantu haka etaje ahantu hitwa kwa Ngarambe naharaye imyaka 3 ubahanze. Ngomeza ndasenga negera Imana ndavuga ati Imana uzangura muri iki kigeragezo cyane. Wenda umuntu uri kutwumva ntabwo yasobanukirwa, wari ufite umwana yari umwe nari mfite abana 3. ubwo mwabanaga aho hanze iyo baraza ni kwibaraza umugabo n'umugabo muri kumwe turi kumwe muhamara imyaka 3 ariko mu Yesu. Imana igakomeza kumbwira ngo mwana wanjye nzakugirira neza ngumva njye wari igipindi cy'Imana iri kumbwira pe. Rimwe Imana ni nziza, rimwe umupapa n'umupasteri nawe bamwita Bahavu. Bukeye mu gitondo hari tariki 15 z'ukwezi kwa 3 muri 2006 arasenga arahishurirwa ati muno hari umumama Imana imbwiye ko ari hameze ng'imbubu, ari mu buzima bumeze ng'ububobo kandi atari bwo agomba kubamo. Uwo mupapa agihishurirwa twari tumaze iminsi 7 tutarya, mfite umwana ndi guhutara mu nda ndi kuva cyane. Ndagenda insumwero, ikintu yakoze yafashe amaturo bari bamaze gutura, aravuga ati amaturo nago muri bujye kuyabika. Imana indegetse ko mfasha umumama kandi ndimo ndamubona muri aya materaniro ko ngomba kumukondeshereza inzu y'amezi 5. We Imana ni nziza. Pasteri yaramfashe amba amafaranga 10,000 arambwira ati ninyaguha nta muntu uri buguhe inzu, reka njyewe nzaka abantu bajye kuyigushakira. Baragiye barayinjakira babona inzu y'3,000. Inzu y'3,000 babibonye munyihangana ryanjye ngera monsiyo bakiyibona. Icyo nakoze nahaye Imana icyubahiro, mbona yuko ngiye mu nzu hari 500 kubera Imana ikoze igitangaza. Noneho iyo nzu 3,000 nibamo ayo mezi 5 arashira. Atanashize ndavuga ati Imana nigiriye inama yo kugira ngo nge ngenda kumesera abantu, ndagenda ngajya mbaririza ibiraka. Hari ahantu nigeze mesa ndurutsa saa 11 za mu gitondo ngeza saa 3 z'ijoro ngiye kugira bambe yangubise inchi na mesi abana 9 yangubise inchi. Aricyo gihe aho kuguhera ndavuga ati Imana ntabwo mwari mwumvikanye, yari yambwiye ko arambembe 1,000 ngiye kukimwishyuza yarangubise. Reba gukubita umunyenzano maze igihe utarya uri kuvuga uti nimbo nibindarya nindabibona kandi nabwo ndabana n'Imana. Ubwo ndangije ubwo muri ubwo buzima ubundi natangiriye ndekera mu idebe nibwo buzima natangiriyemo ndekera gutekera mu idebe rya busa ibyo kurya kubera kubura imbabura n'isafuriya. Ariko ngomeza ku Mana ndasenga Imana ikagivugana nanjye. Nambaye bodaboda z'ikinyurano, nambaye umupira, umwana wanjye ndiyabo. Imana ni nziza cyane, Imana iratabara. Iyo nzu byageze igihe nayirananira
nayirananirana inaniranye. Uwo mupapa arambwira ati umva wakarokorewe nzanze mudasenga kuko iyo Mana usenga ntabwo bungeze mu kwezi kose ngo renzeho iminsi 10 nsohokera mu nzu. Icyo gihe yanzohoye ndi mu masengesho y'iminsi 3. Imana iki gihe yarambwiye ngo mwana wanjye ngiye kuguha ikigeragezo nugisohokamo nzagutabara kandi nzakoneshereza. Icyo gihe yaraje nawe nzohora saa 6 z'ijoro anzoye saa 6 z'ijoro mumbere Imana icyubahiro. Hola topini try guys dance. Imana ni nziza. Saa 6 z'ijoro yaranzohoye ndagenda mbwira umugabo ndamubwira ariko kuki ndize nawe ndi wike ubu buzima tugezemo urabona bitarambiranye. Jewe ubwo uwo nyuraho wese namusuhuza akambwira nabwanze. Ndavuga Mana uzabikora ndi mu gikombe cyitwa baka ariko uzakinguramo kandi uzandabara. Ndangije yaranzohoye saa 6 n'igice nari ngeze ahantu yitwa Rabamba niho nicaye. Nasanze umupapa witwa mama Sheriza ndavuga mama Sherija baranzohoye sinzi uko ndi bubigenze. Abarambwiye ngo yewe Mana we ngo ariko Imana kuko yagutabaye. Imana ni nziza. Hari umumama witwa Tirifoze ahari Imana izamumbera umugisha. Tirifoze atugirambura. Tirifoze ni umuntu twabonanye umunsi umwe turasengana. Arangije yumva amakuru gambayeho. Arangije afata umupanga yiwamusohora mu nzu. Aramubwira ati ndashaka gufasha umuntu w'Imana. Umuntu w'Imana ndashaka kumufasha. Tirifoze ahari Imana imuha umugisha. Nukuri Imana imumbera umugisha. Bari baturanye n'undi mu mama witwa Bibi. Noneho hari umukobwa wanjye witwa Kimana bakimara kunzohora yagize gutya arambwira ati Nyabade tugiye gushiraho gusenga ati natwe ubu buzima turabwanze. Ubwo ndaza muri iyo nzu nayo nukuri pe yaravaga ariko yarigomwe nawe ndabuzima yagiraga. Yaravaga yarigomwe araza arayikora ashiraho amabati 3 nibamo n'inzu wasunikaga umuryango ukenda kuba hasi ariko yarabikoresheje ambiyonza mvanaho ngaho bari banzohuye ndani giceri. Umugore witwa Bibi aramubwira ati mbabarire tumube hafi. Jowe Imana igikora iby'abantu bananiwe gukora Imana ikabyinjiramo ikabikora kandi bikorera igihe cyayo. Naragiye njya muri iyo nzu ya Tirifoze ndakomeza ndasenga ngiye gusengera Rubona. Umumama witwa Saverina arambwira ati Imana irambwiye ngi gukoreye surprise iguhaye inzu. Naramurebye ndavuga ati Imana uyu mumama arambanuriye ndanoti y'ijana ngira yamanza akayishyurirwa siko naburaye yamanza akayishyurirwa ko mfite abana nziza munsi y'imeza. Iyo meza nayo nagiraga n'umumama witwa Mama Cyuzu wayimbaye amba ninde bimwe nta kintu nagiraga cyo kwicaraho. Naragiye ndasenga Imana ikagivugana nanjye nzakugirira neza. Muri ubwo buzima napimaga ibiro 37. Imana ikagimbwira ngo nzakugirira neza nzagutabara nzakumva. Imana ikambwira ngo babandi bagusuzuguye niho nzaguhera icyubahiro cy'Imana. Imana umuntu uvuga Imana ajya kifuka. Imana mbambuye n'undi mu mama bita Mama Zuzu
ahari Imana izamumbera umugisha. Uwo mubyeyi nakundaga kugenda iwe, ngagenda saa 10 za mu gitondo nabaga nageze iwe. Ntabwo najyanwe kuba ari umunyamasengesho, nagendaga kugira ngo mbone ibiryo ndi bupfunyike mu shashi kirabana. Uwo mumama nabikoze imyaka 3. Injiwe najiwe akambaza bya biryo urabimaze. Ndavuga yinda bimaze kandi narangije kubishira muno kugira nje kubishira abana. Imana ni nziza. Uwo mumama ajya mu soko angurira ibitenge 2 n'umupira umwe, ibitenge bitaga Dubai. Angurira n'abana banje nagiraga, araza arambwira ati mama Ngabire ufite ubuzima bugoye, atari ko mwijuru hari Imana. Akomeza kunsengera hamwe n'umumama witwa Mama Linda, bakomeza kunsengera mbese bangira ngaho ndi umuvandimwe wabo kandi hari ukuntu umeze. Ndashima Imana yo mwijuru. Cyo ngegera kwa Mama Linda nawe Imana ihita imubwira ngo fata igitenge cyiza ukimwambike. Ndatangira ndavuga ati nakundaga kubyinira Imana cyane. Ndayibwira ati Mana urakoze kunyizeho nanjye ukaburi kunzobanura muri Gisenyi. Haleluya. Ingweto zihenze natangiye kwambara ni bodaboda. Haleluya. Haleluya. Imana irambwira ngo ugiye kungirira neza, ikiye kungirira neza. Jowe naragiye mfata amasengesho y'imisi 3 hahandi naraye ku rubaraza. Ndayibwira ngo simva muri inzu ya Telefose utanyeretse ukuboko kwe nanjye ngumba inzu. Ndayibwira Mana maze kugira abana 6. Mana singeneye disikuru y'imvugo ngeneye disikuru yushira mu bikorwa. Imvugo yawe uyishire mu bikorwa kugira ngo ngubone. Jowe Imana ni nziza. Cyo gihe nagiye gusenga umupasiteri witwa Niseti. Ngiye gusenga icyo gihe arabaza ngo umumama ufite amasengesho y'imisi 2 uri gusengera amamesa kugira ngo arya amamesa. Uwo mumama Imana yambwiye ngo n'ikibazo cy'imibereho ati birakomeye. Jowe kuko bashane icyaha nasengeraga kuri paruwasi, umupapa ndebye ukunda n'umupasiteri ndebye ukunda nyitayeho. Icyo gihe yanyitayeho cyane, afata amafaranga y'icyumba uwo munsi batuye arababwira ngo uriya mumama muri gusengera amamesa niwe ndi guhatwa ko ndi kumva twamuha ayo mafaranga. Haleluya. Nafashe ayo mafaranga yari 7,000. Yiwi njya ngunda kunezererwa cyane. Narabyinnye mbwira umugabo ndamubwira papa Ngabe uyu munsi Imana yambaye 5,000,000. Ati atuyakuye he? Tiyamana isengira gutabaye. Jowe Imana ni nziza. Naragiye ndarindira ndasenga ndabwira Imana ati Imana umva ndayibwira ngo uri umubyeyi wanjye weho ndindiye muri ubu buzima. Ubu buzima nciyemo bwo kuburara, bwo kwambara ubusa, bwo kugira ngo abana banjye bahure n'ibibazo, bwo gutekera mu idebe. Mana uri papa ndakwinginze ngo amateka yanjye yahindure. Nabonye ukuboko kw'Imana. Umuntu abaraje arambwira ati ngiye kuguhuza n'umumama musengane. Jowe bindi bivuga ngo umuntu yagufashije kubera ko wamusengeye. Ntabwo yamfashije kubera ko namusengeye. Uwo mumama hari Imana izamumbera umugisha. Ni umumama bamwita Mama Lorene. Jowe nagiye kumva numva ndumye hindumwa. Twabonanye rimwe numva ndumye hindumwa. Baraza barambwira ati duhurire kwa bibi bari kugushaka. Ndababwira buriya ko mwamenyereye kungubita kubera ndi umukene mugiye kungubita. Oti hoya ati humura. Jowe naragiye mu kugenda sanga umumama mbereza imfunguzo z'inzu. Haleluya. Inzu yawe? Inzu yanjye arayikwegurira, arayinyegurira. Arambwira ati hari ryari
ari mu mwaka twari turi mu mwaka wa 2009 tariki 5 z'ukwezi kwa 4. Amen. Sinzibagirwa iyo tariki. Ambi imfunguzo yasimbaye navuga nanga mugiye ko navuga umva ndi umukene njewe niba ari byo munjaka ati hoya ntugire ikibazo. Yashizemo indebe, ashiramo televiziyo, ashiramo akabati, inzu y'ibyumba 4 na salo na koridoro, angirira neza. Imana ni nziza. Yakubwiye ko yabitegetswe n'Imana, yakubwiye ko yabirose, yakubwiye ko uwo muhate yawugize kubera we yagize umuhate wo kubona ukuntu nari mfite abana b'imbanga bafite imyaka 5 ariko bapima ibiro 4 Joeli. Abo bana banje bagiye no muri moroge bararama iminsi 3 bazi ko bapfuye. Narabwiye Imana yibwira abana banje b'imbanga bagiye muri moroge bararama iminsi 3 bamaramo iminsi 3 bambwira ngo bose bapfiriye rimwe. Ndayibwira bari bafite imyaka 5 ariko bavuka bagwara ku buryo n'umwe ntago kuvuga neza bibasha. Arangije arareba arande baravuga ati aba bana ko mbona wagira ngo sinzi. Nta muntu wabakoraga ninjye wabafataga. Wonagiraga wose yarambwiraga ati mama Ngabire uri kunuka cyane. Ndababwira ntabwo ari ukunuka ahubwo nenzara mfite ufite n'agakombe k'umuceri nambe nanga ifu y'igikoma. Ariko Imana yagize ikimvugaho igakomeza imbwira ngo nzakugirira neza, igakomeza imbwira ngo nzagutabara kandi nzagutabarira mu maso y'abakumwajije. Umva nabasha kubwira ngo umuntu wese ufite icyari kubyigana nacyo asenge Imana igitubera amaso ikakidusohoramo abantu bose bakitureba kigira neza cyane. Ndashima Imana nazangwe no kuza kugira ngo mvugire kuri yewe Kamana, kugira ngo mvuge iby'Imana, imirimo y'Imana ihambaye kandi iracyakora ntabwo igicejetse. Nabonye Imana abo bana bari muri moroge nta giceri ifite nta mazi ifite. Nangije ndavuga ati Imana umbembye inzara none umbembye no gupfisha abana 2 cyane. Noneho abo bana rero baje kuva muri moroge gute, byaje kumenyekana gute ko batapfuye? Bakunze biyobokamana TV ubu buhamya burakomeye cyane, mukurikire rwose kandi ntimucikwe. Komeza none Joel. Abo bana naragiye mfata ibihe by'iminsi 3 kwa kundi hari ukuntu uburi umukene umukuru w'umudugudu nanga bisibo bagakusanya amafaranga yo gufasha wa muntu utishoboye. Narabaretse ngira sinawogera ati uhunge nanjye mbunge icyo nzi cyo ntabwo bari bubashingure tudahari. Urumva nago bari kubashingura. Nawe waruzi ko bapfuye? Nabonye babavanyemo mu bomboni niki ndavuga byarangiye. Naragenda senga iminsi 3. Ndasenga umunsi wa 3 saa 9 z'ijoro. Imana irambwira ngo genda ku bitaro, genda mu bitaro urasanga bari gukuramo imirambo, ngiye kugukorera igitangaza. Imana irambwira ngo kandi umuntu uri busanga aho ngaho bamwitaga Vianney atumubwire yuko njaka abana banje. Naramubwiye ati kubura aho abana banje mbaraza nabarajije muno muri moroge mushobora kubamba kandi bamaze igihe bapfuye. Navuga ntago bapfuye ni bazima. Joel narinjiye mu kwinjira abana bahise bandeba abana baratangira tse baritsamu tse ndangije fata abana genda ndikwiruka ngenda ndikwiruka ndavuga ati Yesu ndagushimye Mana ndagushimye yo umupapa
arambaza witwaga Turatsinze ara ku bitaro, arambaza ati Nyabadengo no ngubwire. Ndavuga hoya mushaka kunyibira abana mu basubiza ko bari bari. Narirukanze Joel, ndiruka ubwo abakuru midugudu bari kunshakisha, bagashakisha n'umugabo. Barangije bafata umwe mu muryango wanjye, musaza wanjye mukuru bamwita Nzungu. Baravuga ati ngwino usinye tujye gushinga uruhare. Arababwira ati nge nago najya gushingara abana ababyeyi be badahari. Bari kuvuga gutyo nge narangije gukuramo abana nigendeye n'abana bari kubivuga batazi ko naturije kuri uwo mu mama witwa Mama Linda. Ndamubwira ati sengera aba bana banje. Narabamusiganye ngewe ndigendera. Ndavuga uti kuva bameze kuriya sindongera kubafata. Namutorotse ibyumweru bibiri kubera ko naravuze abana nta byo kurya mfite byo kubagaburira, ntaki ninda bamusigera we afite ijobo y'ibijumba n'inuza n'imyumbati, aba bana barongera bapfe. Umuhungu we icyo yakoze niki, yarabafataga akabuhagira. Nangije njya kwiherera n'Imana, barambura njya gusenga mu rusengero. Ndasenga. Umuntu arambwira ati mama, Imana irambwiye ngo ikibazo wari ufite gikomeye cy'abana Imana iragutabaye kandi irabahugurukije. Imana irambwira ngo bari barabaroze udwumvu rwo guhora banganuke. Nangije ndababwira ati ngiye nsenga Imana yandabaye igomba nabo kubatabara. Je wereba kugira abana bafite imyaka 5 bapima ibiro 5. Muganga akakupima akakubwira ati sugwaye sida, sugwaye iki, ukibaza bikakuyobera. Nanjye ubwanjye ngwaye bwaki, imisatsi yaracuramye. Cyo gihe najyaga kunywa n'amata, buri mu gitondo ngajya kunywa amata, abana bategetswe kunywa amata na nyina akanywa amata. Ndavuga ati rero Mana, hari ubuzima ndambiwe. Njya kubona iyo nzu, yego nubone nashaka kugaruka ku nzu. Njya kubona iyo nzu nayibonye kubera uwo mupapa w'umupasiteri nakubwiye witwa Niseti, abantu b'Imana baracyari nukoze. Uwo mupapa witwa Niseti yasenze akuyemo ikoti rye, arasenga, ndinjira. Yaramvukamishije arasenga, aravuga yabwiye Imana ngo Mana, inzu naringiye kubona yanje wambwiye ndayirekuye. Mana, uyu mudamu urabona ko afite ubuzima bubi n'abana ari kurera. Aravuga ngo niba unyumva huri yarize inshuro 3, niba unyumva huri inzu warugiye kumba giherezo w'Imana gutanze. Afata amafaranga 1000 yarasengera ibiganza byanjye. Aravuga ati muri ibi biganza naturiyemo amafaranga, naturiyemo kujya yakira Mana. Jowe hari kuwa 6 arambwira ngo ku cyumweru sinzave mu rugo, ngo Imana izaza kunsura ingorera igitangaza. Ndamubaza, pastor niwe uzaza kunsura? Niwe uzaza kunsura? Arambwira ati hoya, Imana izaza kugusura. Haleluya. Amen. Haza undi mu pasiteri ukuze, ni mu papa w'inyangamugayo ngunda bamwita Kizimana. Arambwira ati Imana irambwiye ngo urugamba urimo kugwana rurarangiye. Haleluya. Pasiteri yambwiye ngo ndabona inzu 7:00 zo kumanywa. Jewe 7:00 nibwo nabonye, mbona baje kumba amagara. Mbona Imana iranyiyeretse. Iyo nzu niyo ku Kanyarutambi. Mbona Imana iranyiyeretse. Mbona uwo mu mama bitwa Nuza Mama Lorene arambwira ati ubu n'ubutaka bw'abana bawe nawe, ati ndacyo ndebaho. Haleluya. Imana ishimwe. Yesu hari korasi ivuga ngo ugira neza bugacya bukirugira neza Yesu. Narayiririmbye, ndayiririmba, ndavuga ati ni Nyabade.
jewe ntago byakiriye abarambwiye ngo uzi n'ikindi ntabwo uri bwimukane kino gifuka ujye uryama ngiye kugushakira matera avuga none iki cyo ni igipinda ndeye jewe ujye ukora neza nurangiza umurikira Imana imirimo kuko ineza y'Imana ntabwo igicogora nabonye ukuboko kw'Imana narakubonye aho nasebeye ndakubona uzi aho Imana iguhinze udashizeho n'igiceri cya 50 Imana igakoresha umuntu utanakekaga ko yakagobye kugukorera nk'umugisha ndashima Imana yagiye ingorera imirimo n'ibitangaza Imana yanyiyeretse Imana yandabaye n'abangoreye umugisha bose guturuka mu buzima bwanjye kugeza muri uyu mwanya mbagaze nabo mbasabiye umugisha abansengeye abanyambitse abamfashije ubufasha n'abahimana mbasabiye umugisha Imana ishimwe jewe Imana ni nziza cyane ni nziza reba kuba wapimaga ibiro 35 Imana ikakugeza muri ibi biro Imana yacu ni nziza Imana yacu ni nziza jewe Imana ntabwo yigeze kira hano nagiye kumva numva umuntu wo muri Amerika arambamagaye na telefone nagiraga yanjakiye ku yindi nomero aramubwira ati hari umumama neretswe ariko nda telefone afite ushobora kumunjakira Imana yambase kumuhahira stoki umumama yaje kunjaka ngiye nibwira ko aje kunyica kubera ko nabonye inzu aje kumbwira ati hari umuntu uri kugushaka byihuse kandi Imana yamuhishuriye n'amazina yawe ati ngwino tugende ngurangira ahantu bajya bafata amafaranga ndamubwira ati oya wiha ngiye kuva navuka sindafata ku mafaranga ubuzima bwanjye nashakiyemo nuko ibindi ugiye kunjyanamo ni ibiki ndamubwira uburi ugiye kunyica kubera ko nabonye inzu ati hoya mama ngabe ishowe nari mfite ku ruheri nari mfite uruheri uruheri aya menyo yanjye ubona imbere yarashiririye Yesu jewe mfite ikintu cyitwa imyati nzaguha ubuhamya bw'ukuntu nagwaye amavunja Nijoro hari Imana hari Imana itabara kandi hari Imana irengera abayo Imana yaranyiyeretse icyo gihe ndagenda ku Western ngiye nzanga umumama yanjiriye $2,000 ndavuga hoya bamwitaga Ruwiza uracanganyuki ya mafaranga namaze kuyakira ndera Haleluya inshuro 10 muri Beseri naraziteye barambaza ati ubaye iki wa mubyeyi we uvuga cyane muri bank ndavuga Imana irandabaye ya mafaranga ngisohoka Imana irambwira ngo aya mafaranga ntabwo ari ayawe ubundi buhamye byagenze gute Imana irambwira ngo nubwo yakiriye aya mafaranga ntabwo ari ayawe ndahibwira ntabwo ari ayanjye kandi ari njye bayahaye ntabwo ari ayawe Imana ibiranzamuye iyo mu misozi inyereka y'umuntu irambwira ngo ayo mafaranga na ya uriya muntu manza kwinangira ndahibwira hoya aya mafaranga nayanjye Imana irambwira ngo mwana wanjye nyumvire nyuma y'aya mafaranga nzagukorera ikindi gitangaza jewe numviye Imana uw'Imana indumyeho ndayamushira ndagenda mu kugenda
uwo muntu Imana yandumyeho nsanga afite ibibazo bikomeye namubwira ati akira ngushikirije ubutumwa bwawe. Ese Imana yakubwiye kuyamuha kubera ntabwo yisobanuje impamvu ikujya narayisobanuje irambwira ngo Imana inyereka irambwira ngo mwana wanjye ni igipimo cyo kugira ngo usuzume isuzumiro ryanjye. Ndahibwira ngo nzuzumye kabisa nabi. Ntiwakuyeho na make? Ntabwo nakuyeho n'igiceri cya 50. Yesu Kristo. Numviye Imana ndagenda mu bukene. Jewe naragiye ngivayo nageze mu muhanda mu kugera mu muhanda ndasitara mu gusitara mbona envelope iri mu nzira. Ya envelope najya kugenda Imana ikambwira ngo reba inyuma yawe. Ya envelope ndagenda ndayigira gutya nasanzemo amadolari 800 ndayatoragura. Ndahibwira Imana ndagushimye. Ya mafaranga nari narabwiye Imana yuko nimba ubutaka muri Gisenyi k'amafaranga ya mbere izamba nzayishima. Jewe ntago narebye kuri amadolari 800. Naragiye nyatanga mituro cyo gushima Imana. Ndayibwira ndavuga ati ubundi buzima Imana igomba gukurikiza handi mashimwe. Ibyo byose by'amafaranga abakurikira ikiganiro bumve ko ibyo bintu by'amafaranga byaje nyuma yuko Imana imuhaye inzu yahawe inzu na wamugira neza. Ukomeza urumva narayafashe amadolari 800 cyo gushima Imana kuko nari narahize umuhigo. Ndayibwira Imana numba inzu mbere nzagushima, nungirira neza ngarya nabwo nzaguturisha ishimwe yuko wamjiriye ibiryo mu nzu nabwo nzagushima. Ndayibwira ariko ungiriye neza ukamvana kuri aka kanamo ko guhora ndara ku mabaraza ko guhora jewe igice cya kabiri harimo ubuhamya naho. Ndangije Joeli nagiye gushima Imana bandu banje tumusazi naherekejwe ng'abandu 400 baje kureba ko nabonye iyo nzu koko. Umuhanda wari wuzuye. Imana narayibonye. Imana ndayibona. Yesu we ndayibona. Imana irangije irambwira ati mwana wanjye ngurere nge nzakugaburira. Jewe Imana narayibonye. Umuntu wese ufite inzara hanga amaso ku Mana. Imana ikigabura kandi kanambika. Imana ikikuraho imisozi ikomeye. Imana ikayitsa umusozi wari uriho Imana ikawugukuraho ikaguhindura andi mateka. Yewe ndashima Imana ku bintu Imana yangoreye. Nageze igihe ngajya ndoragura ibishishwa by'inuza dino ubona by'amashu ngabivanga n'ibijumba narangije gutoragura. Narangiza ngagaburira abana ndeka mwidebe. Imana ikajimbwira kizandabara, ikajimbwira kizandengera, ikajimbwira ngizangirira neza kugeza na n'ubu ndayishimiye. Haleluya. Mama umuntu uri kureba kino kiganiro yakwibaza rero nyuma y'ibyo byose Imana iguhaye inzu ubu noneho imibereho yawe imeze gute? Yaguhindura amateka nyine byo kurya se byarabonetse bimeze gute kugira ngo wenda ubuhamya bwawe ni burebure cyane tuzanagaruka dukora n'igice cya kabiri byo nkuko nawe wanabivuze no mu kiganiro cya mbere ariko wenda sagiza abantu uburyo Imana yaguhindura amateka nyine usibye kuguhinza gusa yanzara yaje gushira biragaragara urakeye nta kibazo ufite. Imana ni nziza. Jewe ndunzwe n'umurimo w'Imana wo gusenga kwinginga Imana. Amateka yanjye Imana hari igihe mva gusenga nava gusenga ngabona ikoresheje nka Joeli mu bujije amahoro. Ngabona Joeli Imana irakubwiye fata igihumbi ugihe mama ngabire. Uko bimeze kabisa. Bwa buzima bukagenda buhinduka. Nubwo buzima mbaye umuntu uri kora cyo kiganiro yakwibaza ngo wahawe impano zo gukorera Imana ryari cyangwa ni bize impano z'Imana yaguhaye impano ni ingabire ubundi Imana yayihereza umuntu bitewe n'impamvu zayo. Ubundi mu mpano zanjye njewe ubuzima bwanjye akaremano
ngira impano y'impuhwe y'imbabazi. impano nziza. Ikindi ngira impano Imana yambaye yo kutabona uyu mwenda ngo ngwambare njyenyine. Numva yuko nibingiriye neza nawe wagira neza abandi, nagirira neza n'abandi. Sibyo ngubu uzansura uzagera iwanjye tutabana benshi cyane mbana nabo batandukanye. Ariko ikintu Imana nyishimira yambaye kugira ngo nyingingire umurimo wayo. Ndi umuvugabutumwa, ndasenga, mbese navuga ko ariko kazi kanjye Imana yambaye, niyo ngabire yanjye. ibyo kutabivuze byose buriya bikusanyirije. Yes, bakunze b'iyobokamana TV, murumva uyu mubyeyi afite ubuhamya bukomeye. Ubuse tuvuge ngo uraburangije cyangwa urabusubitse? Tuzabusubukura. Muzabusubukura. Tuzasubukurira hehe? Uyu muntu wenda tubivuze ngo dukora igice cya mbere, dusiga duteye amatsika abandi. Mu gice cya kabiri abantu bitege ko bazabonamo ibike mu buhamya bwa Ngabire. Mu buhamya bwanjye igice cya kabiri nzabaha ubuhamya bw'ukuntu nogaga ingari. Nabuze igiceri cy'amazi cyo kuvoma. Kindi nzabaha ubuhamya gukunda Imana yambimiye gucuruza bakuri y'ubugari. Yambimiye gucuruza bakuri imwe y'ubugari. Numva ari ngaho aho ngaho nahagarukiriza, ibindi ngazabivuga mwaje kunsora Igisenyi. Turi kuri tele. Muri kuri tele. Okay. Bakunzi b'iyobokamana TV, mwakoze cyane gukurikira igice cya mbere cy'ubuhamya bwa mama Ngabire. Murumva yuko nta kureba Imana idakura abantu, Imana yamugire neza. None se mama, mbere yuko tugana ku musozo, babana bavuye muri morgue bamaze iminsi 3 abantu bari babitse yuko wapfuye. Ubu bameze gute noneho? Barakuze se bameze neza? Barakuze, nuza kunsura kuri tele uzababona. Uzababona hari umutajya uvuga neza, ni ingumi, ziga mu wa 5. Ubu ngubu navuga yuko corona yaje bari mu wa mbere segonderi, ariko ndashima Imana. Ni byiza cyane. Reka rero tugushimire cyane tuvuga ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera bayikorera, iguhereza umugisha cyane kandi ikomeze gucira inzira, ikomeze kugirire neza. Ariko kandi hari umuntu waba uri kureba kino kiganiro agashaka kuba yakuvugisha, watanga nimero za telefone ukoresha kugira ngo waba zishaka abe yabasha kuzibona. Nomero zanjye ni 078 gatatu 13 25 04. Mwasubiramo 078 gatatu 13 25 04. Wow. Mama Ngabire wakoze, watangiye udushyira imbere y'Imana. N'ubundi reka tugana ku musozo wongere usengera abantu bari kureba kino kiganiro. Abakunzi bacu b'iyobokamana TV baba bafite ibyifuzo bitandukanye, bagera batubwira ati mudusengere, byose yo mpuye n'umukozi w'Imana abandi. Senga Imana, usengere n'abantu bafite ibyifuzo bitandukanye utazi wenda bari kureba kino kiganiro, kugira ngo Imana izabagirire neza n'ibindi byose. Ubundi tuze tugana ku musozo. Mwakoze cyane, Imana ibamugisha. Amen. Mana twongeye kugushima no kuguhimbaza. Tugushimiye kukuri Imana nziza, kandi tugushimiye kuri Imana ibasha gukora imirimo n'ibitangaza. Tugushimiye ko ushoboye byose, kandi tugushimiye kuri umubyeyi mwiza. Mu izina rya Yesu Kristo wera wa Nazareti, nyagora ku ngoma Yesu, dusengeye abari hano mu Rwanda rwacu n'abari mu mahanga, mu mbande hirya no hino. Mana, hari abadwayi, hari abashomeri, hariyo redrobesidraigaistance, hariyo mwami abari gushaka kugira ngo bagire neza ubafungurire ubuzima bwo kubahindurira amateka. Data turasenze abatari mu gakiza ubaha imbaraga zo kukwegera, kandi edraigaistandre befo unyemerere n'uyu muntu mwami hano turi hano kuri Yobokamana, uyu muntu ugaragara ngaho afite ikibazo cyo mu nda gikomeye cya kanseri, Yesu nawe umukoreho. Yesu turasenze mu izina rya Yesu, dusengeye ubudwayi bwa corona, turasenze kugira ngo imbande hirya no hino Mana wigaragaze mu bihugu hirya no hino, ugire
ugire icyo ukora mu izina rya Yesu. Umana uri bwumva ubu buhamya bumukomeze mu mbaraga kandi mumusubize imbaraga mu bugingo kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Girira neza Joel, girira neza abo turi kumwe bose, Mana ubaha umugisha, Mana urengere imbande hirya no hino, abashumbu barengere, twebwe abakristo turengere, abakozi bawe Mana barengere, urengere mwana ababyeyi batwite wiheshe icyubahiro mu izina rya Yesu. Reka abantu bakubone kandi barusheho kugushaka, guca iminsi mwami ni iminsi yo kugushaka no kukwegera kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tubisabye twizeye kuko ubikoze mu izina rya Yesu, amen.